Muri kumwe na Venuste Nshimiyimana kuri radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda. Uyu ni umwanya w'agasaro kaburaga umwihari ku kiganiro muri sanga. Nongeye kuba ikaze kandi mbashimira ko mukomeje kuba benshi mu kurikira ikiganiro agasaro kaburaga umwihariko w'ikiganiro muri sanga. Buri cyumweru dufatanira urunana tugafata mu mugongo ababyeyi babuze abana babo ariko ntibacike intege bagahura babashakisha. Hari abashakisha abavandimwe babo, hari abana nabo baba bashakisha ababyeyi babo. Mu kiganiro cy'uyu munsi murumva umwana umwe utuye mu Bubiligi watwandikiye ashakisha umubyeyi we bamaze imyaka 30 batandukanye. Twaramubonye umubyeyi wa duhamagaye ashakisha musaza we batandukaniye mu nkambi ya Nyacyonga dore hashize imyaka 29. Twarabahuje turaho umwanya kandi abashakisha abana n'abavandimwe babo. Agasaro kaburaga kabonetse. Mu kiganiro cya kane cy'agasaro kaburaga muribuka aho nababwiraga nti iyo udafite amakuru y'umuvandimwe wagiye umureba imyaka ikikaraga uyireba ariko udahumbya agatima kagahora kamushaka uba uri umuvandimwe. Nka Mukakamanzi Denise watandukanye n'umuvandimwe we bamaze hafi imyaka 3 mu buhungiro baravanywe mu byabo n'intambara bari mu nkambi yahitwa Rusine afya Nyacyonga ya Kigali. Mukakamanzi ubu abarizwa mu karere ka Gicumbi umurenge wa Byumba akagari ka Ngondore umudugudu wa Bukamba. Dore uko yashakishaga musaza we. Yakaremye niwe unyumva ndagusuhuza. Yakaremye ndagukunda ndi mushiki wawe niwe unyumva ku ijwi rya Amerika. Ndi mushiki wawe witwaga Ntawiha witwa Mukakamanzi Denise. Twaburaniye ahantu bita Rusine. Ndakumenyesha yuko nkihari ndi mushiki wawe niba unyumvi yakaremye. Ngize amahirwe yo kukubona ukaza mu Rwanda tukavugana. Narashatse, narungutse, mfite umuryango w'abana barindwi. Uje mu Rwanda rwose nkakubona, nkagira amahirwe yo kukubona tukabonana tukaganira. Ndacyari mushiki wawe, ndahari. Nyuma y'ibyumweru bibiri umuntu nari nasabye kumfasha gushaka amakuru ya Karemye yarampamagaye ambwira ko yamubonye ampana nimero ze kugira ngo tuzavugane. Narabikoze turavugana muha amakuru ya mushiki we ambwira ko yishimye kandi yifuza ko bavugana. Narabahuje baraganira. Allo? Yego. Denise, amakuru yawe? Amakuru yanjye ni meza. Ngufitiye inkuru nziza. Ni Venuste Nshimiyimana ku ijwi ry'Amerika. Yego. Ngufitiye inkuru nziza. Yego, rwose. Nagira ngo nkubwire ko musaza wawe iyakaremye namubonye agasaro kabonetse. Yowe, Imana ishimwe cyane. Yowe. Bana we, nari mfite ibyiringiro. Ni byiza kwizera. Reka noneho ndebe utegereze gato mushake kuri telefone ndebe ko namubona hanyuma muguhe muvugane. Buretse gato. Oui, Gabriel? Oui, c'est moi. Ben écoute, cette fois-ci c'est la bonne. Je suis avec ta sœur Denise. Ah. Denise? Yego. Nguyu musaza wawe ni musuhuzanye. Yakaremye ndagusuhuza. Bonjour Denise, comment ça va? Denise, aravuze ngo uraho umeze ute? Ndaho ndashimira Imana yuko mubonye yakaremye rwose. Imana ishimwe kuba mubonye. Elle dit qu'elle est très contente de te retrouver et rend grâce à Dieu. Moi c'est pareillement, c'est un miracle. Nawe ngo arishimye cyane ngo ni nk'igitangaza kibaye. C'est vraiment un miracle de en tout cas de l'entendre après autant d'années. Je
Je ne sais pas, c'est incroyable, c'est incroyable. Nawe aragira ati kukumva nyuma y'iyi myaka yose ni igitangaza ati ni ibintu byandenze cyane rwose. Gabriel, il y a aussi ton beau-frère qui veut te parler. Namura moi we arashaka kugusuhuza. Nanjye numva gafite aganyinga bitagiri wo ukomoka kuri mudamu wanjye. Nanjye ndi nishimye cyane kubona mfite mamu wanjye ndishimye nabibyo byandenze sinzi na. Il dit qu'il se sentait très mal à l'aise de savoir qu'il n'avait pas de beau-frère et qu'il est hyper content d'en avoir un désormais. Oui. C'est pas vrai pour moi, c'est surréaliste vraiment. C'est merveilleux. Nawe avuze ko ibyishimo byamurenze ati ni ibintu byiza cyane. Aha rero niho umurimo wanjye urangiriye, akazi kanjye ni uguhuza abantu, ahasigaye muzagira amahoro. Ariko Imana iguhe umugisha rwose, ndatushimishe cyane. Murakoze cyane. Rwose Imana izakomeze kuragire mu murimo wawe ukora. Ndabashimiye. Agasaro kaburaga. Akandi gasaro kaburaga kabonetse mu Rwanda. Umwana w'umuhungu witwa Mungwara Karama wavukiye mu Rwanda mu cyahoze ari komini Ngoma mu mwaka w'1988, akaba yarabonye ababyeyi mu Bubiligi kuva mu mwaka w'1989. Yahamagaye ijwi rya Amerika dusaba kumufasha gushaka umuryango we mu Rwanda. Impapuro yari afite zigaragaza ko yavukiye ahitwa Icyarwa. Nta wundi mubyeyi yari afite uretse nyina yari afitiye izina rimwe gusa, ni Nyiramayira. Kugira ngo tumugereho twifashishije paruwasi ya Ngoma, padiri mukuru Eric Twizigimana twakirana urugwiro ahita atangira kubaza mu bakirisi tube ku buryo nyuma y'amasaha 8 gusa twari tumaze kumenya aho nyina Nyiramayira aherereye. Twamusanze muri paruwasi ya Mukarange mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Dore ikiganiro twagiranye. Muraho. Amakuru yanyu? Ni meza. Ni nyina wa Mungwara Karama tuvugana? Yego. Murakomeye cyane. Buhoro buhoro. Nitwa Venuste Nshimiyimana, ndi umunyamakuru ku Ijwi ry'Amerika. Umuhungu wawe Mungwara Karama yaradushatse adusaba kumufasha kumenya niba hari abavandimwe agifite mu Rwanda. Twaragerageje ariko twakugezeho wowe nyina umubyara, nabimubwiye ndetse byanamushimishije cyane. Ariko se wowe urumva umeze ute? Ndaho nanjye za munsi horeza nariko ndishimye cyane. Ndumva hari umuntu uri iruhande rwawe. Ni umukobwa wanjye. Afite na mushiki we? Yego. Mushiki we yitwa nde? Yitwa Nakure Edite. Nakure Edite, uraho? Yaraho neza. Wari uzi ko ufite musaza wawe? Yego. Nibyo. Wari ko wari utaramubona? Nago muzi. Njyewe navutse yaragiye hanze. Nsubiza mama wawe gatoya, ndashaka kugira ikintu mubaza. Ndakumva. Nagira ngo umbwire muri makeya ukuntu watandukanye n'umwana wawe. Hari abantu batubyiraga ngo hagiye kuba intambara ngo n'abaturage ngo buri mubyeyi wese ngo asifuze ubugumba. Abo bantu bari Abanyarwanda, bari Abazungu, bari abantu bwoko ki? Ari Abanyarwanda. Ubwo hari mu buhe mwaka? Muri mirongo cyenda. Bakababwira ngo ni mutange abana banyu? Ahubwo jyewe nari njye nacuraga numva ko yapfuye. Najyaga kubaza ku bigo by'abapadiri bakambwira ngo munsi tumuzi. None se umwana wawe umujyanye wamuhaye nde? Namuhaye hari abafurere. Hari abafurere bakoraga aho ngaho ku kigo cy'abafurere nyine i Butare.
noneho rero abantu benshi ko batanze abana nibyo aho noneho amufurere arabapakiza imodoka atwana duto nyine cyane ababyeyi benshi barabishishuye nyine ntago ari njye gusa mbona bafashe amamini bisi niba ari amami bisi mbona babashyizemo baragiye hanyuma uwo mufurere waba wibuka izina rye byibuze rimwe ariko yarapfuye ni furere rene rene joseph yabaga hari I Butare uwo ni furere rene joseph de Rook niwe wabajyanye aha wabwiwe n'icyo ko yapfuye nyine naragiye ndabaririza hambere ahangaha iryo tanga nyine ritaraza umupadiri umwe arambwira ati uwo mufurere yaranapfuye kandi koko yaranashaje yarakuze uwo mufurere niwe wabajyanye ariko yarafatanyije n'umubikira umwe mubikira aretse ko ntanamuzi izina umubikira w'umunyarwandakazi cyangwa umuzungukazi umubikira w'umunyarwandakazi niwe waherekeje abo bana ariko simuzi izina rwose avuga ko abajyanye I Kigali avuga ko abajyanye kubarera mu gihugu cyabo turagenda rero kuri komine turasinya ngo tutanze abana baradusinyisha nuko turagenda icyo gihe utanga umwana wawe yari afite imyaka ingahe yari afite imyaka itatu numva ko yari acyonka uramwikuraho acyonka uramutanga none se aho kugira ngo amfire mu mazu ako nanjye namuhaye ubuzima bwo kubaho ariko se nkwibarize hari ikibazo mfite ndashaka kugisubiza ukihorere uwo mwana umutanga wowe ubwawe wari ufite imyaka ingahe nari mfite 15 wamubyawe ukiri mutoya nari ndi mu wa kabiri sogonderi noneho urumva impamvu nari nkubajije kiriya kibazo yego none uwo mwabyaranye mu ngwarakarama yamenye yuko umwana umutanze twabyaranye se ko namushuguritse nyine kwakunda ababyeyi kwakunda abantu bashugurika abana ngenda namoze hubwo ariko ntiwigeze ucika intege y'imyaka 30 irashize ukirwana ugishakisha uvuga uti umwana wanjye yagiye he ntabwo nigeze ncika intege ahubwo numvishije niyari atangazo naraye iminsi ibiri yose nasinziye uravuga igihe padiri mukuru yazaga kugushaka ambwiye anzaniye iryo tangazo ko nshakisha ngo mu ngwarakarama arashakisha nyina naraye nasinziriye ndahangayika cyane numva ibyishimo birandenze birumvikana nk'umubyeyi madamu Rose Nyiramayira nagira ngo ngushimire ku bwa kano kanya wahaye ijwi ry'Amerika tukumenyesha ku umuhungu wawe mu ngwarakarama Deo yagushakishaga akaba atuye mu Bubiligi ndagira ngo mbonereho nshimire cyane padiri mukuru wa paruwasi ya Ngoma muri diyosezi ya Butare padiri Eric Twiringimana batufashije cyane kugeraho nshimire kandi na padiri mukuru wa paruwasi ya Mukarange muri diyosezi ya Kibungo Jean d'Amour Tumusenge nawe wadufashije cyane kugira ngo dushobore kuganira nshimire n'umukobwa wawe Nakure waguherekeje kugira ngo nawe avugane n'umuvandimwe we tuzagerageza kureba ukuntu twabahuza kugira ngo muganire mugire amahoro urakoze Imana iguhe umugisha ku bw'ubwitange uri kudukorera ijwi ry'Amerika uru wa mbere uri gitego mu kiganiro gitaha tuzabahuza bombi baganire abatuye cyarwa sumo na cyarwa kimana mwumva ijwi ry'Amerika mukomere murisanga ni ikiganiro cy'ijwi ry'Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika
mukomeje kumva radio y'ijwi ry'America ikiganiro Agasaro Kaburaga umugereka wa Murisanga igihe kirageze ngo duhe umwanya abashakisha babo turahera mu Bufaransa umufaransa kazi ukomoka mu Rwanda wa harerewe amaze guhabwa abandi babyeyi bamurera arashakisha uwo baba bafitanye isano uri mu Rwanda amazina yanditse muri passport ye ni Uwimana Mukantwari nyina yitwa Eugenia Mukantahigwa yavukiye imururu mu cyahoze ari commune Kimbogo muri prefecture ya Cyangugu ubu ni mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda habiyaremye Fabiani wigeze kuyobora commune ya Kimbogo niwe watanze icyemezo nirangamuntu yuzuye witwa Kabera ashobora kuba ari se cyangwa sekuru uwitwa Hakizamungu Jean Baptiste niwe washyize umukono ku cyemezo cyamutanze afatanije na Fred René Joseph de Rouc uwo akaba yari mu frère w'umushariti waba azi Eugenia Mukantahigwa w'imururu cyangwa se abavandimwe be yegera umunyamakuru w'ijwi rya Amerika muri ako karere amuha makuru umwana we witwa Uwimana Mukantwari tumufashe gushaka Agasaro Kaburaga. Agasaro Kaburaga. Tugume mu Rwanda mu murenge wa Rukozo akagari ka Buraro umudugudu wa Kabgayi mu karere ka Rulindo mu ntara y'Amajyaruguru uwitwa Ayirwanda Emmanuel hararangisha abavandimwe be bamaze imyaka 28 batandukanye. Cyangwa nshakisha niba ari umuntu wanjye hari umuhungu n'umukobwa. Umuhungu yitwaga Ndayisaba umukobwa akitwa Nyirangeze Imana. Aya niyo mazina yabo bakundaga guhamagarwa. Ntabwo bari babatije? Ntabwo ndumva batari bakabatijwe. Okay, mwatandukanye ryari mwatandukaniye he? Mbo twatandukanye ndumva ari mu 1993. Kuko twabuze ababyeyi muri 1992 duhungira ahitwa Imurambi. Ubwo abandi bana bari fuzi bagendeye Imurambi aho ngaho mu nkambi. Twebwe nyine kubera ko sogokuru na data wacu ntabwo bemeye ko abo bana bagenda barabyanze tuduhungutse tugeze iwacu mu rugo ubwo biba ngombwa ko bemera ko babajyana babajyanira kuri komini. Uravuga ngo biba ngombwa kuba bajyana babajyana babajyana he kandi bande ine iyo miryango yajyanaga abana b'ifubyi iko kubakurikirana biba ngombwa kuba bajyanira babajyana kuri komine hanyuma barabajyana. Iyo miryango ni iyihe amazina yayo? Ntabwo nayimenya rwose pe ntabwo namenya umuryango wabajyanye uwo ari we. Icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ay'i Rwanda? Icyo gihe nari ndi mu myaka 15. Ku buryo umuntu waje agatwara murumuna wawe ufite imyaka 15 utamwibuka isura utazi ukwasi utazi izina rye? Kubera ko nari mfite data wacu na sogokuru bari babikurikirana ni nabo bajyanye abana kuri komini. Ubwo rero njyewe ndumva ntabwo nigeze mbikurikirana cyane ahubwo sogokuru na data wacu nibo bajyanye abana kuri komini hanyuma baza batubwira ko babajyanye. Burugumesitiri wanyu icyo gihe yitwaga nde? Burugumesitiri yitwaga Butera Anastase. Butera Anastase aracyariho? Aracyariho muri iyi minsi yashize naranamuvugishije ambwira ko ibyo bintu abizi ndetse ngo bibaye na ngombwa natanga na nimero akaba yabisobanura uburyo bagiye. Ushobora kumpa nimero ye nkamuhamagara akambwira uko bagiye? Nimero ye nayibaha nunda ifite mu ntoki 078. Mirongo itandatu. Tanu gatatu. Yari urugumetero wa komine Cyungo. Iyo muvuganye akubwira ko barumuna bawe bajyanywe mu cyegihugu?
navuga ko tazi igihugu bagiyemo avuga ko ngo bavuye kuri komine ngo baje ngo hari ikigo cyari kiri i Kigali ngo nicyo babajyanyemo i Kigali amagana he mu Kiyovu ngo niwe ikigo cyari kiri ngo kitwaga transit Emmanuel ayi Rwanda ndagushimira cyane ikizere ufitiye ijwi rya America n'ikiganiro agasaro kaburaga nitumenya aho icyo kigo bitaga transit giherereye mu Cyovu n'abakiyoboraga tukamenya n'ukuntu abo bana bahageze bavuye muri commune Cyungo tuzamenya irengero ryabo ndagushimiye cyane Tukimara kuvugana na Ayi Rwanda Emmanuel ushakisha abavandimwe be ndayisaba na Nyirantezimana nta yandi mazina bafite yenda bari batarabatizwa ijwi rya America yashatse butera Anastase wigeze kuyobora icyahoza ari commune Cyungo uvugwa ko yatanze abana babo twaramubonye butera Anastase kaze neza kwijwi rya America Murakoze kunyakira. Nari nguhamagaye ngushakaho amakuru. Hari abana babiri ndimo nshakira irengero. Hari umuhungu witwa Ndayisaba, umukobwa witwa Nyirantezimana kandi bambwiye ko ushobora kubuzi amakuru y'ukuntu bavuye mu Rwanda. Hari ikintu wabuzi watutangariza? Ibyo iyo dosiye koko yabayeho yo ku fata abantu babaga bafite ubukene babaga babayeho nabi noneho bakabahuza n'abagira neza bo hanze mu Butaliyani no mu Bufaransa no mu Bubiligi ariko sinakubwira ngo kanaka yagiye muri iki gihugu kanaka yagiye muri iki gihugu umuntu wari uyoboye iyo dosiye ni witwa Mushashi Beatrice wakoraga muri ministeri muri minaroke akaza mu nkambi cyangwa se akaza mu hariya hari muri tampo noneho akatumenyesha iyo dosiye agasanga ababyeyi nyine barababaye badafite umufasha bakumva barabyishimiye noneho nk'abahuza ni nange wasinyaga ku byangombwa byabaga bituruka bikura umwana nyine mu kumuturage nkamuhuza na Mushashi na bagira neza hari nk'umupadiri ntibuka izina nawe wakoreraga i Nyamirambo ariko ntabwo mwibuka izina nawe yajyaga azana na Mushashi umupadiri w'umuzungu cyangwa umunyarwanda oya w'umuzungu ya agomba kuba ari umupadiri w'umufaransa icyo navuga ni uko iyo dosiye ndayizi ko yabayeho kuko nanasinyaga ku byangombwa ariko kuba nakubwira ngo kanaka yagiye aha kanaka yagiye aha cyangwa se ngo nkubwire ngo hari dosiye zasigaraga muri komine ku buryo mwajya gushakisha mu madosiye nta amadosiye yazaga yateguriwe muri ubu ni minaroke ariko icyo gihe yari minentere noneho twebwe tukazatanga attestation yuko umuntu avuye muri komine yari komine Cyungo iyo ngiyo nayoboraga none se mwatangaga icyemezo cy'uko umwana agiye agahabwa iyo ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ikamushakira umwana ikamushakira abagira neza n'ababyeyi mu mahanga mwabaga muzi ko abo bana bagiye kurirwa n'abandi babyeyi cyangwa muzi ko ari nko kubashakira amashuri bagiye kwiga ari babonye abandi bantu bazabarira bagakura kwabaga ari uko abana babayeho nabi ababyeyi mbese bagasa n'ababarekura kugira ngo bagira amahirwe yo gufatwa neza n'abagira neza noneho kubera ko ibyo bintu byabaga habaga haje umuntu wo muri ministeri minenteri nta kindi twari kubivugaho twabonaga ibyo bintu bikubiyobowe na ministeri iyo aba ari umugira neza wiyizira ntabwo nari kumwemerera ntafite uburenganzira bwa prefe cyangwa se bwa suprefe cyangwa se bwa ministre ariko kubera ko uwo muntu yazaga nyine afite na ni karita yo muri ministeri
kandi nari namuzi urumva ko izina na mbere yuko ajya gukora muri ministeri wo mudamu nayo imuzi kuko abandi twari twarigeze gukorana ariko se yitwa Mushashi Beatrice ndamuzi ariko se mwamenyana mwakorana yazane karita yo muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu gufata abana ukabamuha ngo yababoneye abagira neza abo bagira neza wigeze umenya bari bo wigeze umenya isura yabo ntago ugize utekereza twasanga ari birura bigiye kuturira abana ntago ugize utekereza ko abo bana bashobora kuba bajyanywe mu buryo butemewe mwigeze icyo kintu ugize ugitekereza ibyo uburyo butemewe ntago nari kubitekereza kuko yaje ari umuntu wo muri ministeri uri ku kazi ntabwo nigeze intekereza rero ko haba harimo amanyanga noneho kumenya abo bagira neza ni umupadiri namenye wigeze kuzana nawe nuwo gusa namenye none se Bwana Butera Anastase ndimo ndagerageza gutekereza ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu yari ifite urufurina yari ifite ahantu abo bana ibacumbikira mbere y'uko bahabwa ababyeyi ndimo ndibaza ukuntu byagendaga kereka mbonye uwo mushashi yenda niwe wansobanurira neza uko byagendaga n'ubundi ubwo n'ubushaka adresse ye kuko navuze ko namuzi noneho akagusobanurira ariko njye yambwiraga ko hari ahantu hari transit Inyamirambo no mu Kiyovu babanza kubafata neza aho ngaho bakabashakira n'ibyangombwa byo kujya mu mahanga kuko batavaga muri komini bahita bagenda ubwo babanzaga kubashakira ibyangombwa bari ahantu bategereza aho yambwiye ni Inyamirambo kuri uwo mupadiri no mu Kiyovu ahantu ntamenye neza mu Kiyovu nange barahambiye ko hari ikigo banyuzagamo abana centre de transit nuwo Beatrice Mushashi uvuga ndamufite mu bantu nzi nzamuhamagara mubaze niba koko yarakoze muri iyo ministeri uvuga niba icyo kigo akizi kugira ngo tumenye neza uko ibintu byifashe okay ubwo nuko bimeze ariko se ugereranije ukibuka wasanga abana wasinye kugira ngo bagende ari nk'abangahe bagende barenze 30 mu gihe kingana iki ni muri 93 bishyira 94 ijwi ry'Amerika yakomeje gushaka makuru yatuma tumenya irengero ry'abana babiri ndayisaba na Nyirantezimana bakomokaga mu cyahoze ari komini Cyungo icyo kigo cy'agateganyo abana banyuzwagamo cyari mu Kiyovu twamenye ko cyategekwaga n'umufaransa Benoît Artigo waruhagarariye ishyirahamwe Accueil sans frontières ryashakiraga abana babyeyi mu Bufaransa ikigo cy'agateganyo cy'Inyamirambo cyari gihagarariwe n'umupadiri witwa Pierre Jo wo mu bapadiri bera yakoreraga Association Lumière des Enfants nayo ya yoherezaga abana mu Bufaransa amakuru twahawe n'ishyirahamwe ry'abo bana bahawe ababyeyi muri icyo gihugu yerekana ko hari abana b'abanyarwanda 560 mwabyumvise Butera Anastase wahoze ayobora komini Cyungo yavuze ko abana yabahaga uwitwa Beatrice Mushashi twaramushatse turamubona atuye mu Bufaransa tumuhaye ikaze ku ijwi ry'Amerika nuko murakoze nshimiye Imana kuba mumpaye ikaze ni ikiganiro Agasaro Kaburaga mu kanya navuganaga na
nuwahoze ari burugumestri w'icyahoze ari commune Cyungo buterana stage tuganira kubana bavanwe muri iyo commune bagashakirwa abandi babyeyi banze umbwire iyo dosiye yabo bana bashakirwaga ababyeyi wigeze uyikoraho muri ministeri wakoragamo nakoraga muri ministeri des affaires sociales ni reho mise abaturage no nakoraga icyo gihe ariyo bawe na ministre Randwarite ubitagarando noneho hakaba harimo iyo dosiye yari ishinzwe kureba abana b'imfubyi bashobora kujya kurererwa mu mahanga noneho rero iyo dosiye rero twandi mu bantu ndi mu ikipe bayikoragaho waba warigeze ujya muri zone tampon cyangwa se mu nkambi yariyo yose ndashaka kugenda nka Nyacyonga cyangwa se handi gushaka mwabana nkuko burugumestre wahoze ari burugumestre Butera abivuga burugumestre tugomba kuba twarakoranye sinibuka neza ni kera iminsi ishize ni myinshi ariko iyo komine ya Cyungo nayikozemo ndetse na hariya hari aho inkunzi zari zaje muri Nyacyonga naho twarahakoze tujya gushakayo abana ariko abana b'imfubyi nibo baduhaga twagegayo tugasanga burugumestri yakoze recensement y'abana b'imfubyi akaba ariho baduha kuko ntabwo twari dufite uburenganzira bwo kujyana abana badafite ababyeyi yavuze ikigo yise ngo ni kigo de transit no kuvuga ko ni nk'ikigo gishyirwa amabwana mu gihe bagitegereje kubonerwa ababyeyi yavuze ikigo kimwe cyari Nyamirambo n'ikindi cyari mu Kiyovu ibyo bigo koko mwarimu bifite ntabwo ari ibigo bya ministeri ya ministeri y'imibereho y'abaturage ni ibigo abana bajyagamo bifitwe n'abantu babiyoboye ariko bakorera association ziri mu Bufaransa noneho abo bazungu bari babiyoboye akaba aribo twanajyanaga no mu kigo cy'impunzi kuzana abana najyanaga n'umuzungu witwaga Benoit Artigo nibo wari ushinzwe ikigo cyo mu Kiyovu hakaba n'ikindi kigo cy'ababinyamirambo cyari gifitwe n'abapadiri babiri umupadiri w'umuzungu w'umufaransa n'undi mupadiri w'umubirigi ariko abo bapadiri bo ntabwo nigeze njyana nabo mu kigo cy'impunzi twagendaga tureba abakozi babiri ba minisiteri y'imibereho y'abaturage tujyanye n'umuzungu ariko nyine natanze ni njye wayoboye ikipe hari aho yavuze yuko wajyanaga n'umupadiri ati uko izina yaba yaribeshya kubonanye n'uriya muzungu Benoit Artigo akibwira ko ari umupadiri yaribeshye kuko uwo mupadiri niba yaragiyeyo ntabwo twajyanye abo bana mukabafata mukabanyuza muri ibyo bigo bakahava bajya mu Bufaransa cyangwa se ari n'abajyaga mu Bubiligi ukuntu ibintu bimeze nta kubisobanura muri aka kanya ntabwo byoroshye gerageze kuko ni dosiye ni yari na association zo mu Faransa zemewe na leta y'u Faransa zanyuraga muri ministeri y'ubanyi n'amahanga y'u Faransa noneho izo association zikaba zifite ababyeyi bashaka abana bifuza kurera abana bo kurera noneho bo kwadota noneho ubwo ababyeyi bakaba bahagarariwe n'iyo association kubera yuko ministeri inakoreraga ntabwo bemeraga ko habaho les adoptions individuelles bakoreshaga n'adoption zinyuze muri association hari izindi nyinshi ntazi ariko izo nakoranye nazo ni izo ngizo ebyiri ayo mashyirahamwe amazina yayo urayibuka hari imwe yitwa Accueil sans frontières ariyo Benoit yakoreraga yakoranaga nayo niyo yari represent cyangwa mu Rwanda yari afite n'indi mirimo akora ariko akaba ari antene yawe noneho hakaba n'iyindi yitwa yakoranaga na Padiri w'Inyamirambo nabo bapadiri b'Inyamirambo yitwaga Lumière des Enfants noneho rero ubwo kuko bazaga bafite amadosiye y'ababyeyi bafite icyo bita agrément inaha ngaha mu Bufaransa iyo utayifite ntabwo ushobora kubona kwadota umwana
nuko noneho rero ubwo bakatwereka izo dosiye bakatwereka amadosiye yuzuye hari nabo madosiye twajyaga twanga tubona twebwe adusabiranye n'abana bacu ndetse rwose ku buryo na Minisitiri Rando ibyo yari yaravuze ati amadosiye nk'aya ngaya yo kubona wayanze ko hari amadosiye twanze bajya kwipurenya abazungu bajya kwipurenya noneho aravuga ati kubona wayanze ati ntacyo bitwaye ati humura ati abana bacu bagomba kugenda ari protege tuzi ko bagiye ahantu heza. Mbwira muri make nk'izo dosiye wangaga zabaga zimeze zite? Nuko habaga harimo nka raporo psikolojike y'ababyeyi. Iyi dosiye nibuka nanze niyo umubyeyi yari afite umugabo yari yarirumariye ariko muri raporo psikolojike bavuga yuko umugore we yapfuye yiyahuye. Noneho rero kumva ko umugore we yapfuye yiyahuye uravuga uti yararongoye yazanye undi mugore ese umugore wa mbere yapfuye yiyahuye kuma azize iki? Nicyo kintu cyatumye ngiye numva iyo dosiye ntayikunze. None ko wambwiye mu kanya yuko mutakoraga adoption individuelle ni ukuvuga yuko ntabwo mwafataga umwana ngo muhe umubyeyi kanaka mwafataga abana mukabaha ishyirahamwe kanaka rikaba ryo ribatoranyiriza ababyeyi. Nibyo rwose ni ishyirahamwe kanaka ryabatoranyirizaga ababyeyi kuko ababyeyi baba bashaka abana bakurikije mbese imyaka y'abana bashaka noneho asosiyasiyo kuko iriyo ari hagati yacu nabo babyeyi niyo yabagize ababyeyi yarabakurikiranye kandi anayiza akomeza gukora hore yo kwakompanya yo guherekeza ababyeyi bageze ntanga mu Bufaransa bageze mu Bufaransa. Kuri ibyo by'ababyeyi bahabwa abana byarashobokaga ko nk'umubyeyi umwe yaba umugabo cyangwa se yaba umugore utarashaka yahabwa umwana? Oya, ntabwo byashobokaga. Ntabwo byashobokaga ahubwo n'ibingibi byo kuvuga ngo harimo abantu baba homosexuels ibyo ntabwo twebwe twari tubizi. Niyo bijya kubaho ari nk'abantu b'ibitsina bibiri bihuje ntabwo twari kubikora donc umuntu umwe ku giti cye ntabwo twashoboraga kumuha umwana ntibyashobokaga. Minisiteri ntabwo yari kwemera kumutanga kwemera ko iyo dosiye bayemera. Mbikubajije kubera ko hano mu kiganiro Agasaro Kaburaga hari umwana umwe wahawe ababyeyi ariko bari umunabe baje bamusanga bavuye mu Rwanda babazanye ngo nabo baze kurererwa mu Bubiligi boherezwa kurererwa mu Bufaransa kandi bahabwa umukobwa udafite umugabo. Ndumviye dosiye ntayizi ntabwo yashoboraga gutambuka rwose ibyo uje kubishoboka ibyo mbikuvaniyeho rwose ntabwo byari gushoboka. Deje iyo njya kuyibona nk'iyo ngiyo ntabwo tuba twarayemeye. Umbwiye yuko abana bagendaga bose babaga badafite ababyeyi babaga ari imfubyi. Niko byari byanditse. Iyo twajyaga kubashyikira muri komine batubwiraga ko abana ari imfubyi. None ni iki cyabemezaga ko abo bana ari imfubyi? Mwarebaga dosiye mukabona ko se na nyina batakiriho kubera ko bibaye ibyo ntabwo twaba dufite bano babyeyi baba bashaka abana babo. Yewe kubera yuko ubukora muri minisiteri wagera muri komine ukaba wiringiye wizeye burugumesitiri wizeye n'abakozi ba komine noneho rero uko bakaduha impapuro zerekana yuko umwana ababyeyi be bitabye Imana none se wajya kuvuguruza umuntu ngo ntabwo nzi ko umubyeyi ngo umubyeyi aracyariho. Oya, ntabwo twigeze dufata abana bafite ababyeyi rwose niyajya no kuba afite umubyeyi ahubwo nta n'ubwoba yaragiye. Kuko deja hari n'ikindi kigo hari n'indi sisiteme yari hari yo kugira ngo abana bafatwe n'ababyeyi b'abanyarwanda. Noneho n'abo bana rero bafatwaga n'ababyeyi b'abanyarwanda iyo ntabwo ngiye dosiye ntabwo ariyo nakozeho ariko umuntu wayikoragaho yagombaga kujyana abana badafite ababyeyi yagomba kujyana abana b'imfubyi rwose. Aba babyeyi batwaraga abana hari ikintu bishyuraga kugira ngo abo bana bagende? Ababyeyi ku giti cyabo nta mafaranga batangaga ngo bayaduhe bayatange ngo wumve ko hari amafaranga batanze ariko kuko association yo ikorana na Ministère des Affaires Sociales na Ministère y'imibereho myiza y'abaturage yatangaga
ikintu gisa nka geste yo gushimira kimwe mbese nko muri commune cyungo cyangwa cyumba sinibuka ndumva barakoze mu kintu cyo kugura amasuka cyangwa iki sinibuka icyo bayakoresheje amafaranga batanze ntabwo nibuka icyo bayakoresheje sinanayabonye sinzi nuko angana. Impamvu nari mbikubajije nuko muri aya madosiye y'abana bahabwa ababyeyi binyuze mu mashyirahamwe ya Naya hari nk'ishyirahamwe rimwe nzatangaza ejo bundi hano ku ijwi rya Amerika ryafataga abana mu Rwanda. Iryo shyirahamwe nagiye mu madosiye nsanga umwana kugira ngo agere mu Bubiligi umubyeyi umushaka yaratangaga 77,000 by'amabirigi y'icyo gihe 77 kugira ngo ushobore kuvana umwana mu Rwanda umugeze mu Bubiligi. Niyo mpamvu ushaka kubaza niba umubyeyi w'umubiligi yaratangaga 77,000 by'amabirigi kugira ngo umwana ashobore kuva mu Rwanda agere mu Bubiligi. Uwavaga mu Rwanda ajya mu Bufaransa yatangwaga hangahe? Nta mafaranga yatangwaga kuri buri mwana. Ndashaka kuvuga ngo harimo amafaranga yo kumugurira indege yo kumugurira tike y'indege yo mu Bubiligi. Mbabarira nkubaze nange ikibazo kuko iyo byo ntabwo mbizi by'abantu bashobora kuba barakoreshaga ibintu by'amanyanga wenda bakaba barakoresheje ibintu by'amanyanga bakagurisha abana. Ibyo ngibyo ntabwo mbizi ariko abana bagiye banyura muri association boherejwe mu rwego rukurikijwe n'amategeko ntabwo bigeze babatangaho amafaranga. Ukuvuga ngo umwana bamuguze amafaranga ya Naya, umwana bamuguze amafaranga ya Naya na nyakwigendera minisitiri Andwardi aramutse ahari yabikubwira ko bitashobotse ko atari ko byagendaga. Ntabwo sinzi niba umuntu yabyita kugura, sinzi niba umuntu yabyita kugura. Navuze 77 ari iki wa muntu w'Imana? Uko bigaragara uko yakoreshwaga yarabaga ari amafaranga yo kugura tike y'indege no gushaka impapuro zizamuzana ndetse hakabanza gutangwa 45,000 mbere yuko umwana agera mu Bubiligi yagera mu Bubiligi hagatangwa asigaye. Ndashakaga rero kumenya niba namwe mu Faransa byarabaga kugira ngo bizamfashe kumva neza uko aba bana bagendaga n'impuhwe zabaherekezaga kugira ngo bagire mu miryango yagombaga kubarera. Umva amadosiye twakozeho muri Minisiteri y'Imibereho Myiza y'Abaturage dukorana na association izebyiri nakubwize hano mu Bufaransa ntabwo zigeze na rimwe zitanga amafaranga. Niyo yo kuvuga ngo wenda dutanze amafaranga 5 cyangwa 20 cyangwa 100 cyangwa 1,000 par enfant no kuri buri mwana jamais. Amafaranga batanze ni amafaranga rusange asa naho kwa kundi umuntu avuga ati ntanze ikintu cy'ishimwe kandi ayo mafaranga yose yahise ajya muri commune cyungo cyangwa na cyumba aho muri aya makomine twakoranye nayo mu rwego rwa reconstruction. Ndumva barakoresheje n'ibintu byo kubaka amashuri hari ejo munsi w'igihe abwo nibuka neza icyo ni ibintu nk'ibyo bavuga bati mbese abantu bagura imbuto, mbese abantu bubaka amashuri, mbese abantu bakora ikintu ibintu byo kongera kwiyubaka ariko nta bintu by'amafaranga. Wenda hari uwavuga uti waribagiwe. Oya ntabwo nibagiwe. Amafaranga yigeze akangwa ku mwana waje mu Bufaransa ndetse n'uwagiye mu Bubiligi anyuze muri Minisiteri y'Imibereho Myiza y'Abaturage kuko nabo barahari. Abajyaga mu Bubiligi bo banyuraga mu rihe shyirahamwe mu yihe association? Ndumva na association yitwaga Sondergrenzen. Ntabwo nakoranye nabo cyane kubera ko intambara yahise iba ariko ndibuka ko n'umuntu wagiye aherekeje abana jenoside itangira yatangiye rwose akiri muri misiyo aherekeje abana kuko abana asosiyasiyo zazaga kubatwara zohereje abantu baza kubatwara. Hakaba n'igihe ababyeyi bo kurera abana bakaza gushyikira abana bavuga ngo barebe uko igihugu cy'abana bakomotsemo kimeze. Abana banagiye ni benshi nta n'ubuntu yanabamenya bose ko ndi hano ko ntazi ko abo nahuye nabo ko ari bake cyane.
nibyo nari ngiye kurangirizaho mbese abo bana iyo mwabuherezaga mu Bubiligi cyangwa se mu Bufaransa hari ubundi buryo mwagiraga bwo kubakurikirana kugira ngo mumenye uko babayeho uko bakura hari mission nigeze kuzamo mu Bufaransa nzanye n'ugabo twakoraga muri ministere twakoranaga muri ministere des affaires sociales muri ministere y'imibereho myiza y'abaturage kwaje tuje kureba uko abana bacu bafashwe mu Faransa iyo mission ni ministre ndasimwe Randwarte wayishyizeho avuga ati mugende mu byo kureba uko bari abana bameze mujye noneho muze mudukorera raporo icyo gihe ni muri 1993 icyo gihe rero naraje umugabo ubwe kuko yari umujuriste yakoraga ku nyuzi bagiye izina rye di twarazanye noneho tukareba uko abana uko amadosiye yagiye aba we yarashinzwe kureba uko amadosiye ameze muri ntuze ku point of view juridique kubyerekeranye mu rwego rw'ubucamanza niba ibintu bya adoption zarakozwe neza inaha ngaha niba adoption plenier yaremewe n'uko bimeze noneho njyewe nkareba le côté socio éducatif nkareba uko abana bafashwe mu ngo nkajya kureba ibyumba byabo uko bimeze nkajya no mu mashuri kureba integration yabo mu mashuri uko bimeze iyo misiyo yacu yabayeho rimwe gusa ubundi ntambare tiba ntabwo yongeye kuba Beatrice Mushashi nongere ngushimire cyane kubw'aka kanya wahaye ijwi ry'Amerika nanjye ndabashimiye cyane ndamusengize icyo nshobora kuba namarira umuntu uwo ari we wese kandi njyewe nanjye ku giti cyanjye ku bwanjye ndi imfubyi ntabwo natererana imfubyi kandi nkunda abana narabyaye kandi nakoreye igihugu kandi nzakomeza ngikorere ndagushimiye cyane ndagushimiye nawe umuntu w'Imana Agasaro Kaburaga amakuru ijwi ry'Amerika yamenye nuko Nyirantezimana ari mu Bufaransa turacyashakisha amakuru ya musaza we nawe tukivuganira mbere yo kubahuza na mukuru wabo ayi Rwanda Emmanuel mukomeje kumva ijwi ry'Amerika ikiganiro wa Gasaro Kaburaga umwihariko wa muri sanga dukomeje guha umwanya barangisha babo icyemezo Pierre Clément uri mu mujyi wa Kigali akarere ka Kicukiro umurenge wa Masaka akagari ka Gako mudugudu wa Butanga Mpundu n'umwarimu muri kaminuza ndarangije umubyeyi wanjye cyangwa wacu wanjye n'umuvandimwe wanjye kuko tuvuka turi babiri noneho ubwo tukaba twaravutse kuri papa witwa Ngirorera Jean Damascene na mama witwa Mukaruzindana Irene ariko papa yaje kwitaba Imana muri 1991 tugasigarana na mama muri 1994 tuza guhungana nawe tujya muri Zaire ariyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uyu munsi tuza kuba mu nkambi zo muri Kivu y'Amajyepfo ngo yari inkambi yitwaga Kabira yabaga mu karere ka Karehe niba ngibuka neza niko babivugaga turi abana ubwo noneho tukaba mu nkambi ya Kabira mama rero niwe twabanaga mu nkambi nyuma muri 1996 tuza kuva mu nkambi ubwo abaga intambara yo guhirika mu butu ku butegetsi tuza guhunga mama tubari we tuburana kugeza n'ubu ngubu ntabwo turongera kumubona kuva mu kwezi kwa 11 muri 1996 kugeza ubu ubwo icyo gihe iyo mirwano yabaga n'inkambi zigasenyuka twarahunze tuva mu nkambi tuza kugera ahantu bita Ishanji aho ngaho rero niho twaburaniye na mama mwebwe byagenze gute mwagarutse inyuma bo barakomeza cyangwa se mwaratatanye icyo gihe mwese mu kwirimishwaro uwo munsi cyo nibuka neza mama yagiye ari mu gitondo kukumva ni njye wari mukuru agenda atubwira yuko agiye guhaha hari undi mudamu bajyanye ngo hari ahantu bajyaga guhaha bakajya gukura ibirayi mu mirima y'abakiga bakajya kubikurayo bakabigura ariko bakajya kubyirebera mu murima noneho rero agenda ajyanye nawe
ajanye no mbamundi bagenda ari mu gitondo ariko kwako ahantu ha ikirere cyaho wabonaga gihora kijimye kuko nanu mu misozi miremire hasi aho hahora ibihu ntabwo nzi neza amasaha ariko nkurikije ibyo yari yagendeye yari bigiye kuba nka saa sita noneho baza kurasa imirwano yongera kubura turaho ngo mu nkambi turategereza ko hantu twe turumva hari ari shitingi gutya kandi tuba hejuru ku misozi abantu twari twegeranye twe duturanye muri iyo nkambi sinzi nanabyita inkambi kuko byari nka period of transition kuko twarakomezaga duhunga mu by'ukuri ntitwari tugiye kuhatura birambye noneho icyo gihe abo bantu nabo baratubwira ngo nidukureho shitingi ubwo yari njye na murumuna wanjye n'undi musore nawe mama yari yarafashe amurera yitwa Ngabonziza ubu ni umugabo atuye Rwamagana hakaba n'undi mwana nawe twe twatoraguye ariko nawe nyuma twaje kuburana icyo gihe rero aho hantu twari turi baratubwiye ngo dukureho shitingi turazinga abo bantu baratubwira ngo tugende kugira ngo bataza kuturasiraho urumva mama ntabwo yigeze agaruka kuva hari ibyo twahasize twe turagenda tugenda atari yava guhaha kugeza n'ubu ngubu ntabwo twongeye kumubona ntabwo tuzina keretse umuntu umwe yigeze kutubwira ngo yamubonye pingipingi mu kwa kane muri 1997 ariko ubwe nta muntu mu by'ukuri uduha amakuru ngo abahangaha uwo mudamu wajyanye na mama wawe gukura ibirayi izina rye uraryibuka oya ntabwo mbyibuka gusa icyo nzi ko turi mu nkambi aho ngaho ikabira uwo mudamu yari umwarimu muri primaire mu nkambi yakomokaga hehe kugira ngo uwo mudamu ashobora kuba yarakomokaga Igitarama yego noneho uwamubonye bwa nyuma itingitingi muri 1997 waba wibuka izina rye yitwa Mutagoma ni umugabo w'ikibungo igaseta hafi aho papa avuka ariko kugeza n'uyu munsi umugabo yaje gupfa ntabwo akiriho yaba we yaba n'umugore we bapfuye mbere ya 2005 uwo mugabo Mutagoma wakubwiye ko yahuye wakubwiye ko yabonye umubyeyi wawe itingitingi yaba yarakubwiye niba yaramubonaga ahunga asa n'uwerekeza hirya gato yatubwiye yuko yamubonye akora muri Croix Rouge yakoraga muri Croix Rouge yabonye icyo gihe mama ngo akora muri Croix Rouge abantu benshi bumva ijwi ry'Amerika ho muri hose ku migabane yose y'isi ari n'abari muri Afurika hirya no hino abanyuze itingitingi ni benshi waba yarabonye umudamu witwa Helena Mukaruzindana wakoraga muri Croix Rouge akaba azi aho aherereye yahamagara ijwi ry'Amerika akamubwira yuko umuhungu we icyemezo Pierre Clément amushakisha mwaba mukoze nawe na Gasaro Kaburaga mudufashe tugashake icyemezo Pierre Clément niba umubyeyi wawe akiriho nicyo tumwifuriza niba kumva wamubwira iki mbese niki wumva wamubwira nk'umwana kuri uyu munsi biragoye kuba n'icyo umuntu yabwira umuntu bamaze imyaka 25 batabonana ariko wenda we niba akiriho akurikije imyaka twe dufite kumva ni njye wari mukuru n'ifite imyaka 9 murumuna wanjye afite imyaka 6-7 gutyo byagorana ko we yakiyumvisha ko twaba tukiriho uyu munsi ariko twamubwira yuko turiho twabaye abagabo murumuna wanjye ni umwarimu muri secondaire nanjye ndi mwarimu muri kaminuza turubatse nubwo murumuna wanjye atari yashinga urugo ngo ashake umugore abyara ariko tubayeho kandi tubayeho neza ikintu twamubwira ni uko famiye iye yacu kwa papa bose baraho abasigaye batapfuye yaba
mu ntambara cyangwa bapfuye nyuma y'intambara na genocide kugeza n'ubu abandi turahari cyane cyane abuzukuru b'ababyeyi babo ababyeyi ba papa cyangwa ba mama rwose tukamubwira ko twifuza kumubona rwose byadushimisha twongeye kubana nk'umuryango murakoze urakoze nawe Pierre Clement Kemezo ndagushimiye cyane kuri kino kizere wagaragarije ijwi ry'America muri kino kiganiro agasaro kaburaga tuzakora ibyo dushobora byose kugira ngo tuguhuze n'umubyeyi wawe nibariho ijwi ry'America azaduhamagare azatwandikire n'ababa bamuzi abamubonye nabo kandi imirongo ya telefone yacu ku ijwi ry'America ihora ifunguye muzatubwire ako gasaro kaburaga kaboneke ndagushimiye cyane agasaro kaburaga agasaro kaburaga mu minota isigaye undi dutumikira ni Habimana Denis n'umwana uhawe abandi babyeyi mu Bufaransa mu kwezi kwa gatanu umwaka w'igihumbi kimwe 1991 aturutse mu kigo cy'impfubyi cyari Masaka ya Kigali ise yitwa Nyiridandi Gaspard ukomoka mu cyahoza ari komini Maraba aho bita mu mikingo muri segiteri ya Maraba mu cyahoze ari Prefectura ya Butare nyina yitwa Mukakarima Esperance akaba umukobwa wa Nsigaye Kalisiti na nyira Majangwe Ansira bari batuye mu Macyazo ya Ngoma ibutare Habimana Denis ikinyarwanda yarakibagiwe turamusemurira ubutumwa afitiye umuryango we y'a pas une seule seconde où je ne pense pas à eux. Voilà. Nta segonda nimwe shira ntabitekereje. Niko bimeze. Ni ikintu ntekereza kuva nkiri muto kumenya ko nageze mu Faransa mfite imyaka 5 ariko aba ntawema gushaka kumenya aho nkomoka. Byanshimisha cyane menye ko barokotse amahano yabaye abasaba ko bangeraho banyuze ku ijwi rya Amerika kugira ngo twongere duhure kuko gahunda yanjye niyo kugaruka mu gihugu cyane. Ensemble quoi parce que moi mon but c'est aussi de revenir dans mon propre pays et ça serait vraiment un plaisir de reprendre contact avec Ikabare ruyanshimisha menyanye na bene wacu tumaze imyaka 35 tutabonana kubera ko maze kuba umugabo nize amashuri mu Faransa nkora imirimo itandukanye meze neza sindwaye narakuze mfite akana k'agahungu ndifuza kujya mubwira ko nkomoka mu Rwanda ko nahawe abandi babyeyi ariko mfite bene wacu mu Rwanda niba rero banyumva nabasaba ko babanyuraho ku buryo butaziguye aho kuri radio kugira ngo muduhuze kuko mpora mbirota kandi sinabibahisha ko mfite igishyika icyo kintu cyiza cyaba kimbayeho mu buzima bwanjye la chose la plus merveilleuse de ma vie. Twahise dutangira gukora ubushakashatsi mu mikingo ya Maraba twasanze Nyiridandi Gaspard koko yarahatuye twamenye ko umwe mu bana be w'umukobwa witwa Genoveva Mukandamage yashatse ahitwa Igishamvu Genoveva Mukandamage rero niba uri igascyankingi imuboni inyakibanda cyangwa se ishori musaza wawe Habimana ni aragushaka n'undi wese wumva iri tangazo kuri radio ijwi rya Amerika yumvikanira mu Rwanda hose yabimumenyesha aha niho dusoreje ikiganiro agasaro
Kaburaga twari twabateguriye nshimire cyane abagize uruhare rukomeye kugira ngo dushobore kubona iyakaremye washakishwaga na mushiki we Denise Mukakamanzi abadufashije kugira ngo duhuze mu ngwara karamana nyina Rose Nyirabahira abadufashije kumenya Genevieve Famukandamage aho waherereye uwo ni mushiki wa Habimana Denis mbashimiye ikizere mukomeje kugirira radio yanyu ijwi ry'Amerika n'urukundo mugaragaza mudufasha guhuza ababuranye na kagaruka mugira amahoro mwari kumwe na Venuste nshimiye Imana.